Toragura, ariko ko usigaye ubaza ibibazo by'ubugoryi sha. No kugusuza ni ikibazo, man. Urarinda usuhuza se? Ntabwo twararanye? Ntimugatere isesemi, bro. Ese abakire nibatana n'umushiha no kuvuga nabi? Yego, Bill Gates we, warakize ndakubona. Nkabona inzara zikubanurire se, nabanyize nkaba naburaye. Kurara uhinga we se, nimba waburaye urabinziza. Ndabikuzize nyine, si ubugoryi bwawe se? Eh, da da da, kazo ngo iki? Ngo ikibo ndakubwira se, ngende no kumvira. Ako nyakumvira ijeri we, kumbaza iki? Eh keye, njyewe ndi kukubwira iki? Kumbaza iki nyine? Ku muntu uri kwiyoboza amagambo, hari umuntu wakurumye cyangwa bakunduye? Apfa ba mwakoze, urabona ndi wakundaga wowe, n'uwakundaga nawe yaba ari umugome. Nese ubundi mu by'ukuri rata akazi, uri gushaka iki? Ako kizirika, mbaze nkoze ikibazo kimwe kandi umbwize ukuri. Kuri iki gihe n'abahe bantu babayeho neza? Abatubuzi. Baratubuza nyagutumba se, baratusha iki ubwinzu agiye kudutsinda mu nzu? Hanyuma se ubwo ushatse kuvuga iki? Ubwo se wowe mu byo mvuze icyo utumvishe ni iki? Hari igifaransa mvuzemo? Tujye ko tuwuzi nyine. Njye nawe? Wowe n'ihene, njye nawe nyine. Kazi rero, nubwo mfite ubukene, nanjye ndabufite rega, bro. ntabwo gutubura. Hasi kizi rero, nawe uzakomeza kubera injiji, imana. None se inzara izadutsinda muri ino nzu, bro? Nyita injiji, ntabwo tubana. Turabana, ariko nyine njyewe uri injiji kundusha. Ese ke reba, dore ko turya rimwe ku munsi, nako ni mu minsi 2. Ubu dore kurya ryarese, nta nzara ufite se basi? Ndayihorana. Uyihorana. None se ubwo urukumva buno buzima tuzabuheramo, bro? Aza akamubwira ibintu uvuze, reka tubikore. Icyo ngukundira nk'uko Banadufunze twarya biriya bigori. Yampaye. Ikibazo? Nakuze ko ari byo. Ikibazo, ninde wajya wishyura inzu? Ese barayishyuza nawe rero? Ariko usanga Ngiyi buriya ngiyi. Iyi ese aho uyibamo niwe wazajya uyishyura. Okay. Noneho urabona ko turi muri karitsiye y'abisilamu. Twakigize abantu bari gutanga amahugurwa yo kwiga korowani, ko nabonye abaturage bo muri ino karitsiye batazi ibintu bya gisilamu neza nubwo ari Turashize noneho. Twagenda tubasobanurira, tukabwira ko twebwe twavuye imaka tuje kwigisha korowani. Bande. Ufite ubwenge, sinzi impamvu dukena. Ako kantu niko ntabwo wari nagatekereje. Nari mbizi ko utari ugatekereza, reka mbana n'igihwinini ndabizi. Ese se tubana sinkuzi? Erega nanjye ndakuzi ko iyi, ahubwo ikibazo cyasigara ari amakanzu turayakura. Kuko imyenda tukimara kuyibona, wowe wahita wigira shehu uvuye imaka, ubundi njye nkigira umusobanuzi. Harya abasilamu nibo bavuga icyarabu gusa n'agaswahili kamubonesha? Kiswahili unakijua? Nakijua na kizungu. Namara kwigira shehe, Njye nkagenda mbasobanurira icyo cyarabu mu kinyarwanda. Turarase, turarase. Turasa iki? Urabasha gusobanura koko? Ndaba ndi gusobanura ibintu uri kuvuga bya nyabyo se? Ahubwo se Ibuka ko nawe uraba uri kubihimba, wowe urakizi se? Ahubwo ni ako kantu niko ntabwo ni nagakiza. Njye nta kibazo rero, ahubwo tujya gukora imyenda. Nta nshuti ugira umusilamu se? Inshuti ngira si wowe se? Kubizi wowe uri umusilamu. Inshuti nani ifite y'umusilamu? Ejo bundi twagiye kuvumba kubera umururumba wawe, birangira dushwanye. Akizi nawe ugire kamaganya nka Yeremiya. Aha. Turiya turyo natanye mu ishashi kugira ngo tuze kuturya, nitwo twatumye mushwana. Nitwo twabiteye nyine. Nese wiruka kubitana, ntabwo twari duhaze? None se uba ugiye kuzuza iterambere ry'umuryango? Kazora rero, kuba tubana ntabwo bivuze ko njye nawe turi umuryango. Ejo n'ejo bundi utazakora ibitega, ugasanga polisi iraje iramfata igira ngo turavuka. Aha. Njye nawe twahuriye i Kigali, biza ushaka kwigira nkaho njye nawe Easy. tuvukana, musaza. Izi ntabwo byari ngombwa nyine ko unyibutsa ko njye nawe tutavukana, ndabizi. Kuko tubana twabaye nyine nk'abavandimwe tu. None se uba ugize ikibazo ntabwo nagutabara? Abara nyine ushakira ibintu. Wanabaye se wowe, ahubwo ari wowe kandi wumva uri kunyakana ngo ntabwo ndi umurya useke ngiye wakibana. Nakwibana nyine, uza se wasanze mbana nande? Turashize noneho. Iyi karitsiye tuyimazemo igihe, ntabwo twaburamo imyenda. Ugiye hese? Ugiye? Ngiye gushaka imyenda. Hehe? Eh, harya ni hano tuba? Ubonaga ari? Numvaga ari hariya ruguru. Inzira nayo si ikintu, tugende. Tugiye hese? Gushaka imyenda. Gusa ni icyongereza umiruka bavuga ngo gukira byibaze gukinga. Ufite amafaranga atuma ugenda udakinga. Kazi, ariko ubanza wowe uhaze, Yampaye. kuko ibintu byose uri kubyibuka. Urimo Ushobora satani. kuba usigaye unyibeta, Ntabwo ari ukarya gusa. n'abezi. Arya amabuye. Yampaye. Njye se hari aho njye tutajyana? Siko tugenda. Ukabambwira. Kazora, nakubwiye ngo twebwe imyenda turayibona, nari mbizi. Aseke yizi njye ako ntabwo rero bizi ko ufite inshuti nka ziriya pe. Ubundi njye kamubwira, uwagira inshuti yagira smile, ntabwo yagira ikigoryi nkawe ngo babane. Aha turashize noneho. Byari ngombwa ko ujya kunyutsa ko ndi ikigoryi se? Ese nawe wambwije ukuri? Ese kumviza ukuntu nari mbiyobewe, mwana? Ni gute umuntu yabana n'umuntu nkawe bakamarana ukwezi atari yakora ku giceri cyawe? Ariko wa mugani ni gute wowe wagikozeho se? Bikwiye ko njye nawe tubana. Ese uzajya ugendera nimba nakoze ikintu, nawe uzajya wanga kugikora? Aha. Wanze gukora ku mafaranga wowe. Ntabwo nabyanze. None se warabyemeye, wayakozeho. Tugiye kuyakuraho se mu kanya? Ariko se twaba tukivuga ku by'inshuti yawe nyine irakoze iduhaye, ese ko umuntu usanga agatubuza harya niyo tugiye gukora arakoze nyine. Ibibazo by'ubugoryi gusa. Ese Kizi, we ntabwo uri ikigoryi, Imana. Ni ikigoryi kibana n'ikindi kigoryi, undi se ubona na landlord atari ikigoryi waduhaye inzu? Ariko uzi ko nta n'undi buryo bwose ari ikigoryi, we naho dutaniye tuzabasha kwishyura we. Mbona useka, urabona bishimishije kubona abantu b'abagabo tugeze mu myaka, ngeze mu myaka 19, wowe urataraye mu nzu y'abandi amezi 6 tutari twayize, wenda njye ndi Bande. muto ariko wowe uri mukuru. Kwiza, uvuga gute kuri mutoboro? Umuntu ufite agahanga nk'ak'isekurume ishaje kajemo iminkanyari n'igikoma cyahoze, ntabwo umwongera umutungo uti 19 yawe ufite iminkanyari, bro. Umuryango wacu tumeze. Umuryango ejo bundi uzazana uruhara uvuge ngo mu muryango wanyu uzana uruhara mufite imyaka 19. Njye rero inzara iranyishe. Njyewe ndashaje none. Dupanga uburyo tugiye kugenda tugakuramo aba bantu amafaranga n'ibiryo, nitubura amafaranga tubona ibiryo, ihangane. Akizi, tuzadukomeza dukorera ndaboro. Basi dushake amafaranga. Wowe kutabyara, icyo nzi neza ni uko nta mushomeri upfa kubyara, niyo abyaye aba yiteye umwaku. Tutazi ubwo buriya nibo babyara kuko baba bafite n'umwanya wo kuzitera. Wabyibagiwe wowe ahubwo. Kazi, uriya si umwisilamu? Urambaye masike. Masike se? Ntabwo ari masike, ni umubiri. Kariya kaga karakuriye, hari umusilamu wirabura kuriya ra. Isilamu si igendera ku isura. Umva nkubwire ukuntu tugiye kubigenza sasa. Uriya ni uwa mbere. Uretse banze ngusobanurire, wowe urabura umushehe uvuye Imaka. Aha. Genda abandi umusobanurire. Turashize noneho. Salamu alaikum. Basobanurira nyine icyo arabura buri kuvuga. N'agaswahili kamunesha. Urumva akaswahili nakajua. Nakajua nakazungumuza fresh sana. Nyine nk'umukire nyine, wewe ugenda habari nzuri, assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ntabwo ari ubwesikoro, ugomba kuba nk'umukire. Ikibazo nta ndafite, bro. Urayigira ngo tutagira. Ariko ndayigira, bro, ndayigira. Ufite indabo. None ubwo neza nkubwira ngo Tugende. Neza nkubwira ngo salamu alaikum. Ntabwo ari ibyo bibwira. Nibyo twagiye.